umva haha dusanga 90% y'imyenda utunze ushobora kwambaraho urukweto rw'umukara ubuzima bwacu nta excuse nimwe dufite nta mpamvu nimwe dufite zo kubura agasa ikaze kumugiye magazine niba uri mushyano tuguhaye ikaze njye nibahizi umutesirite niba utarakora subscribe yikore nonaha kugira ngo tugumane kumugiye magazine mwabonye ko burya iyo umuntu atangiye kukureba cyangwa se iyo ugihura n'umuntu aguhera hasi akureba ukabona yese agira ngo arebye ku rukweto arazamutse ntabwo ahera hejuru gutya ngo agire gutya ni gutya mbese buriya akaba agukubise agafoto k'ukuntu uhagaze ni byiza rero yuko tumenya inkweto zacu uko tumeze twita ku nkweto zacu mbese tukamenya inkweto dufite uko tugomba kuzambara naho tugomba kuzambarira mbese tukamenya tuti ese izi nkweto mfite ngomba kuzambara hehe urumva ukaba wambaye nka hotaro ukajya mu isoko tuvuge hagakweto kagafembe keza rwose ukajya mu isoko ukaba uri kuzenguruka uri gufata inyanya uri gufata intoryi ibirayi ibitoki oya ni byiza yuko wambara inkweto zagenewe ahantu ugiye ni muri urwo rwego rero uyu munsi nifuje yuko turebera hamwe inkweto tugomba kugira inkweto ugomba kugira ubwoko bw'inkweto bw'ibanze ugomba kugira mu nkweto zawe ibi bintu rero ni ingenzi kuko bidufasha gutambuka neza nk'abasirimu bidufasha kugenda neza mbese kuhacana umucyo yego hanyuma rero tukagaragara neza tugatanga mesaje nziza tugasigira ba bantu urwibutso rw'ukuntu batubonye rero urukweto rwa mbere ni uruhe ku badamu urukweto rwa mbere ni urukweto rw'umukara agakweto k'umukara agakweto k'umukara ni agakweto umudamu wese umukobwa wese agomba kugira mu nkweto ze niba nta rukweto rw'umukara ugira ihute ujya ku isoko ujya kugura urukweto rw'umukara cyangwa se ubishyire muri gahunda uvuga uti amafaranga ndi bubone amafaranga nzabona ejo ubundi niba gushaka urukweto rw'umukara kubera iki urukweto rw'umukara ni ingenzi mu buzima bwacu bwa buri munsi ni ingenzi mu buzima bwawe kuko rujyana n'ibintu byinshi tugira imyenda myinshi abagore n'abakobwa mva hahandi usanga 90% y'imyenda utunze ushobora kwambaraho urukweto rw'umukara ni byiza rero yuko ugira urukweto rw'umukara kugira ngo ujye uhacana umucyo usirimuke mbese ube umeze neza sibyo niba utarufite niba umva bishyire muri gahunda ariko ndabizi ko muzifite sibyo uru ni urukweto rwa mbere rw'umukara urundi rukweto rwa kabiri rero ni uruhe ni urukweto rufite ibara navuga ruri nude ruri cyangwa shokora cyangwa se beje rw'ibara rimwe na none sibyo urugero nk'uru nguru ruriya naberetse rufite agataro kajya kuba karekare ariko uru nguru rufite agataro kagufiya ni urukweto rutajinanye ku bantu bakunda kwambara inkweto ndende ariko ngira ngo aka gataro nta muntu kagora buri muntu wese agomba kuba agafite sibyo rero ubundi rukweto ugomba kugira ni urukweto rufite ibara rimwe ariko ryabara ryiza rigira isirimu ni muri aya mabara rero tuvuge ni uguhera kuri iri bara ukamanuka hepfo ariko ibara rimwe muri aya mabara agezweho sibyo amanude shokora utubeje gutyo gutyo udukaki utubresi ariko atari cyane mbese rwa rukweto rw'ibara rimwe kuko uru nguru nanone ugenda urusanisha ku myenda myinshi cyane ku buryo ntabwo ufite urukweto rw'umukara n'uru nguru rw'ibara rimwe ntabwo umva nta ahantu hose wajya wahagenda umeze neza kandi wemye sibyo urwo ni urukweto rwa kabiri hanyuma rero ndi kubabwira inkweto z'ibanze sibyo
Urundi rukweto rwa gatatu nk'umugore nk'umukobwa ugomba kugira kubera ko mu myenda yacu tugiramo imyenda miremire aba mama bakagira amabubu aba mama bakagira mbese ya myenda ibi irekuye cyane itanze amahoro hari inkweto rero burya ziba zibereye iyo myenda izo nkweto ni izihe ni za nkweto ziba zifite amataro ameze gutya izi nkweto zijyana na bya bikanzu binini bya bikanzu birebire ubona by'abadamu rero nanone ugomba kurugira mu nkweto zawe kuko rukongerera umva ubwiza no kuba n'ubusirimu twagiye ururo nkweto rwa gatatu rwo ku makanzu maremare na yayandi ataratse ariko mo gakeya nabyo birashoboka ko wayambara ngo ni urukweto rwa gatatu urukweto rwa kane rero ni ballerine urukweto rwa ballerine ni urukweto utagomba kubura mu nkweto zawe hano dufite aka ballerine k'iroze ariko burya ushobora no kugira ibara ushaka umukara burya umukara nawo wa ballerine nawo ni nk'itegeko mu nkweto z'abadamu sibyo rero ballerine burya igufasha mu bintu byinshi byinshi cyane niba ubona ufite amakurse menshi niba ubona ufite utugahunda twinshi teramo ballerine ubundi unyaruke ibintu bikore ubishyire ku murongo numara gutuza wumva umeze neza usubire mu gakweto kawe kataro ariko ballerine yawe ntuyigure burya byaba byiza tugiye tunayitwaza aho tugiye hose kuko kugira ngo ugere ahantu ugende ucumbagira wifashe ahandi ugenda uri kwicunga ku muntu uri kumufata ku muntu ngo niba wumva inkweto wambaye byanze shyiramo ka ballerine kawe bitewe n'icyo wambaye ariko nanone umukara ntabwo tugomba kubura mu nkweto zacu za ballerine twagiye rero ku rukweto rwa gatanu tugomba kugira mu nkweto zacu mba mwihangane twagiye ku rukweto rwa gatanu siporo n'ubuzima mva mu buzima bwacu bwa buri munsi tugomba gukora siporo ushobora gukora agasiporo koroshye ugakora akamarshe ukagenda nk'iminota 30 ukagenda isaha ariko ku buryo umubiri wawe uwukoresha kugira ngo uruhuke kugira ngo umubiri umva ushyuhe amaraso ashyuhe umubiri ukanguke ku bantu birirwa bicaye mwongere muhaguruke mugende mukore ka siporo rero ntabwo wajya gukora siporo wambaye ziriya nkweto nabaheretse zabanje oya ntabwo ari byo ugomba rero kugira inkweto zabugenewe zo gukora siporo rero ndumva ko ahangaha nta bintu byinshi ndi burenzeho inkweto za siporo ugomba kugira mu nkweto zawe ntabwo zigomba kuburamo inkweto za siporo sibyo urwo akaba ari urukweto rwa gatanu zitagomba kubura mu nkweto zacu za buri munsi hanyuma rero dukenera kujya ku maharakise dukenera kuruhuka ibirenge byacu tukabiruhura bigahumeka abakoresha inzara bakazikoresha mbese ko akunda uba wumva udashaka kwambara ziriya nkweto zindi naberetse rero uba ugomba kugira udusandari sandari zirahari nyinshi cyane zitandukanye ariko nanone rwose ntabwo ugomba kubura udusandari ndabizi ko muri abasirimu sandari mutazibura ariko ni byiza yuko umva wongera ukibaza ukavuga uti harya mu nkweto mfite byifashe bite ntabwo nshobora gutungurwa nkabura ikintu nambara ese ntabwo nshobora gutungurwa nkabura urukweto nambara bitewe n'ahantu ngiye rero ni byiza nk'uko nabibabwiraga iyo umuntu agiye kukureba ahera hasi areba ku rukweto rwawe kandi nanone iyo wambaye agakweto kijye hejuru cyangwa se wambaye agakweto keza iyo wambaye agakweto kajyanye n'ahantu uri
n'ahantu ugiye n'ibyo ugiyemo umuntu avuga ati uriya muntu ni umusirimu uriya muntu azi kwiyitaho uriya muntu azi azi ikijya mbere rero ni byiza yuko mu nkweto zacu tutaburamo udusandari tutaburamo umva inkweto inkweto ziduhaye amahoro zo kuma relaxed dushobora kuzambara ku bintu byinshi byinshi cyane udukanzu utu jeans udukabutura utu dusandari ntabwo ari ikintu tugomba kubura mu buzima bwacu nta excuse nimwe dufite nta mpamvu nimwe dufite zo kubura agasandari rero ugomba kuruhura inkweto zawe ugomba kuruhura ibirenge byawe ukabireka bigahumeka hanyuma ukanabyambika neza utuntu twiza tudusirimo ndumva rero ndatekereza ko hari icyo mukuyemo hari icyo twongeye tukibukiranya ndabizi ko byinshi muba mubifite mu byinshi muba mubyibuka ariko hari igihe usanga nyine hari ibintu twibagiwe ugasanga ntabwo twabyitayeho cyane rero mu mirimbire yacu mu gusa neza kwacu mu kwitaho kwacu tujye tumenya kujyanisha ikintu n'aho bikwiriye nuko rero ndizera ko byagiriye akamaro cyangwa se bitumye hari ikintu bikwibutsa gukora rero niba utarakora subscribe uyikore ukore like ukore share hanyuma tugumane ku mubyeyi magazine murakoze cyane rero naho ubutaha bye.